cyangwa se uri mukuru ufite imyaka myinshi cyangwa nanone mikey ushobora kubuza umugani witwa ngo nta cyabuze gucuranga ni no, umugani byanze bikunze ushobora kubuza aho wakomotse cyang utanahazi ariko ndenda nkubwire ko ni hano icyanika umurenge wa cyanika mu karere ka nyamagabe ni y'amajyepfo nahangaha mpagaze ampagaze niho hari habereye igitaramo cya orokestere impara mu myaka y'igihumbi kimwe magana cyenda mirongo inani na nkuko mubibiraroza yabitubwiye cyangwa se nkuko mubibiraroza yabivuga ntabwo wibuka neza umwaka ntiryari ariko nanone urumva ko ari na kera icyo gihe rero hano hari habereye igitaramo hano ku butaka amagazeho hano hafi hari habereye igitaramo gikomeye cyahuruje abantu benshi batuye hano muri aka gace baraza barakubita baruzura hanyuma igihe impara zari zirimo gucuranga umwe mu bafana wari waje kumva umuziki wa orokestere impara yuriye igiti aza guhanuka yikubita hasi Uh, yitaba imana yitabye imana babasabye guhagarika igitaramo ariko abaturage bari bishya yabo bararekaramu bavuga ko bidashoboka babasaba yuko bakomeza bakabacurangira uh, hanyuma ubuyobozi bubihumugisha umugisha barakomeza baracuranga abaturage bararyoherwa banyira umurambo umuryango wowitabye imana nabo bafata gahunda zo kujya gushyingura hanyuma igitaramo kirasoza ngaho yahaturutse umugani icyasa haturutse imvuga igira iti nta cyabuza impara gucuranga cyaturutse kukuba impara zitarabujijwe n'uko umuntu apfuye mu gitaramo cyabo ahubwo bagakomeza bagacuranga nyuma y'ubusabe bw'abakunzi b'umuziki ubuyobozi bukabiha umugisha nawe n'uco wo mugana uzamenye yuko ari ahangaha wakomutse igiti rero yari yuriye amakuru twaje kumenya ni uko ni kimwe mu byari biteye mu iy'imbuga mpagazeho ariko mu myaka mike yishize cyaje gutemwa kivaho kuko cyari kinakuze ariko ni kimwe n'ikingiki kiri ku ruhande rwanjye turibuze kujya tukibereka ndetse n'ibindi byose bitandukanye byari biri hano hano ni kuri kiliziya rero ya cyanika ahari kiriziya ya cyanika mwayibonye inyuma yanjye niho hari habereye iki gitaramo niho hari habereye icyo gitaramo cyahuruje imbaga y'abantu benshi iyo nitwaye turaje tumenya amateka uno mugabo twicaranye rero ni umwe mu bacurangaga muri icyo gitaramo n'umwe wari bari bari kuri siteji araza kutubwira byagenze gutaraza kutubwira byari bimeze bita icyo gihe mimi saba amakuru yanyuze umwebwe ubanza ngo ukoze ahantu urakoze ahantu unyeretse n'ahantu habaye ikintu kidasanzwe nta kibazo bimara gucuranga na n'ubu ngubu ejo bundi nagiye kuri kuri sitidiyo barambwira ngo eze kovide ko yaba yabujije gucuranga kandi mwaravuze ngo nta kibazo imara gucuranga ndabubya ngo izo ndi ni murugo ucyuranga ni izahanda izi zimara ntayangura nsinze ngombwa ngo ntacyaba uzimara gucuranga aha ngaha uga nina ahangaha waturutse umugana ugana akariho kandi koko ni nako bimeze mbibutsa hari ryari hari habaye iki hano twicaye nikurikirizayo ya cyanika ni hagati ya santire do sante ya cyanika na gurupe sikorere se ni amazina senikorasi cyanika urabona ko hasa naho ari ano mazu yari ahari menshi ari nk'iriya ndabona atari iya vuba ariko uramutse urebye ubungubu bashyizeho andi mazu ntabwo ari uko hameze baravuguruye hameze neza ariko mbere hari mu giturage cyane kandi uramutse urebye urabona ko hano hose urabona ko hari umwanya munini ariko ntabwo urakingiriye ariko mbere bafataga ibiti bagakora igisharagati hano hose noneho abantu bakaza bakuzura tugacuranga abandi none bakajya mu biti abagiye mu biti none umwe muri bo niba wagize ikibazo avamo yitab'imana icyo gitaramo cyabaye hirya hari mu minwa icyo gitaramo nuko ntibuka neza umwaka ariko ngereranyije ni mu mwaka wa mirongo inani na kabiri gutyo mirongo inani na kabiri cyangwa mirongo inani na gatatu muri iyo periyode umwana umwe mu waba ngabo yurira igiti bivuze ko atari abasha kwishyura ni igitaramo cyari cyishyuje kwinjira wowewe urabona kera twishyuzaga amafaranga ijana cyangwa magana abiri urabona kugira ngo ubone iryo jana hahahaha habaga habagabo nkuko tuvuge muntu yavuga nk'ibihumbi bitatu by'ubu ngubu nayo ukongera ukana fanta ebyiri yaguraga amafaranga makumyabiri noneho no kubona ifaranga icyo gihe byari bikomeye cyane noneho kubera ko bari babuze amafaranga bamwe bigira inama yo kujya mu biti kujya mu bushobozi bw'ibimara nubwo tuba tubizi turi mu kwicurangira turumva ngo muhagarare ngo habaye ikize ku muntu wavuze ngo muhagarare ni w’umuyobozi umeze nk'umupolisi cyangwa umuntu cyangwa umukunzi ni umuyobozi muri ba bandi ba iminzego za leta ngo habaye ikibazo ngo byegere gutegwa hari umuntu witabye imana ngo avuye mu giti turi hasi ese murabona murakomeza gucuranga guturanga turahagarara abantu bari benshi buzuye hano hose baravuga ngo ngo none murabona aba bantu byiza nuko twamanza tukabasobanurira tukababwira impamvu ntibiteye namo babyakire neza n'ubundi uriya muntu wapfuye yari yaje kureba impara ni n'umufana w'impara natwe ntitwakomeza gucuranga umufana wacu yitabye imana noneho turabwira ngo seba nani ngo bababwira abantu ngo babwire ukuntu byifashe murabizi n'ikindiguye ngo hari umufana wacu wavuye mu giti yitura hasi yitabye imana none ntabwo turakomeza gucuranga twese tujye mu twifatanye nawe mu kababaro byo gucuranga turabaye tubiretse abantu bari baduhitanye ntibishoboka nta kinyabuzima haragucuranga nta kinyabuzima haragucuranga umuntu upfu bamutware bamujyane bagewe no kumuhamba ariko mwe mukomeze ubuzima bukomeze Tubwira abayobozi bababwira ngo none tubigenze duteguye nimucurangire nabundi nubuze ko abantu muramutse mu gihe batanze amafaranga nimura turacyuranga ni umugani watangiye utangirira aha ngaha naho umugani wavuye utangirira aha ngaha ni gakeya ushobora kubona umuntu umugani waciriweho akaba akiriho mukagira n'amahirwe yo kuganira akawukwibutsa iyo baciriye mugani uhari mwemewe yumva gutya yewe ariko hari ibintu byinshi twakoze biranshimisha hari ibintu twagiye dukora mu mateka ariko nshimishwa na nuko generation yacu yabaye nziza ikintu kenshi na kenshi nibuka nabo twacuranganye usibye ko dusigaye turi abantu babiri ariko urabona nanjye nabo bagiye nkuko twacuranze na kera tuvuga ngo ngo ntacyo twatanze ngo dukunde turame abataragize amahirwe nabo si ku bwabo kuko ntabwo nga nati turenze ubu twidagadure ejo natwe umunsi uzageraho natwe tuhasange ariko ikintu cya mbere nsigaye nitawe cyane ni ukuhorambasa mbasabira ibitambo bya misi yabamo imana yadukundiraga nk'uyu munsi nabo bakaba bari hano kugira ngo tugane kw'aya mateka nabo bahicaye byakabaye byiza kuruta ariko uwo mwana ishimwe na none ko iba yarasize mimi akaba hari undi yaryo si jefu undi ni yitwa fidele jakari

yumvahgaruenyum hari warugarutse nyuma y'icyo gitaramo mbere ah nigeze no kuza kwakorera nkoa muri, muri tpir muri tribunal international uh -huh. twatuaje kugira gutembera no gukora kazi yeah. ariko turimo gutambuka mubbuae bwa kabiri yeah. mm. icyo gihe hari, uh, hari uh, hashize imyaka nk'icumi mm. ni muri mirongo ibihumbi bibiri ake ko hakurya ujya ntabwo aricyo cyari cyo kuzana iduka nta n'ubwo wabitinze bibiri na cumi bibiri na cumi na cumi ikaba kanze ugahita wibuka hanyuma uyu munsi rero urahageze aricyo kituzanye gusura aha hantu mwakoreye amateka abanza aha hantu amateka ko amateka mwakoreye amateka

bazajya bakurikira amateka bagahita babimenya bikaba isitora yo mu rwanda ibumoso bwange hari umupapa wari uriho icyo gihe uzi icyo gitaramo ko cyagenze reka atangira twibwira n'ingindi twawugira inama na furankwa wari uriho icyo gihe gitaramo ki mparemare wari urina waracyitabiriye niyo wakijemo wari wakije kigiye kwinjira bya rangayifu ari ijana igiceri cy'ijana wewe wishyuye se cyane wari uri mugenzi narishyuye ucyabereye hehe hano kwa pade mashima imana bernard umurenge wa cyane ka yego akarere ka nyamagabe hano mu kagari ka karama umudugudu wa nyanza ni nahuvuka ni umurenge niho mvuka yego ariko ibyo ntabwo binari ariko nabo kumva amakuru y'ibyabaye yego icyangombwa ni uko imana zaje gucuranga hano yego kimara gucuranga abantu barahimbarwa haba hataharebaga burira ibiti bamaze kurira ibiti bageze hejuru niho ha barimo bacuranga icyo gihe sinarima ariko ntarabyumvise kenshi aravuga ko havuye ngo nta kibazo imara gucuranga byari byarenze gutya amakuru numvise ni uko umuntu yuriye yamara kurira yahanuka yakwikubita hasi bakabona guhimba iyo ndirimbo mara gucuranga kuko umuntu yari apfuye bavuze ngo babihagarikeariku cyumweru ari nko mumasa agati ya saa cyenda na saa kumie mwakahonho nibwo igitaramo cyabaye hanyuma cyari kimeze gute kidushushanyirize nibucibuka urabona cyari kiryoshye cyari kimeze neza cyari cyajemo imparaga n'imparagi n'imparagi ntibasiganaga byagenze gutero kugira ngo bavuge ngo nta cyabuze imparaga ucuba cyase icyo gitara mugisiga umugane mu rwanda urumva hari umwana wari wari igiti bitaga umutini nyine hano ku gikari hano ku mapaderi noneho bacurangiraga mu gikari noneho we yari ahagaze arebamwo areba mo mu giti hejuru nyine areba mu gikari yashyidutse yahubutse yari ryohewe n'umuziki ubwo nibwo nyine yahisagwa hasi bamujyana kwa muganga wanza ni naho yanaguye kuko umuntu muntu yari apfuye bavuze ngo babihagarike kubera ko kugira ngo babihagarike bababwira ngo nta cyabuzima bagucuranga ngo nta mukuru y’ikuzimu nta rusimukari rwamubonye aya makuru numva ni nkuko nagiye yumva ariko iyo ndirimbo yahimbwa ako kanya umuntu akimara gupfa bahita bayiririmba gutyo nta mukuru wikuzemo nta kibuzi muri abo ucuranga kuko umunara apfurira bavuga ngo bagiye kureka gucuranga iyo ubyumvishe gutyo ura cyane nta mutende byo wenda sinavuga ngo ngana n'umupapa tumaze kuganira hano iyo ubyumvishe gutyo wumva ari icyo ibivuze ku mateka yaka karere amateka yaka karere icyo ndikubona ni uko iyo umuntu avuze ngo ntakibuza imara gucuranga njye mbona nuko n'ibyago byaba ahari ufite umugambi icyo ugambiriye bitakuza kugera imbere y'aho uri kugana umwana akimara kwikubita hasi avuye mu giti byagenze bitewe wari uhari igikuba cyaracitse abantu bagenda n'indi mu gikari nyine bahise bamujyana kwa muganga ubanza naho yanaguye hanyuma amwe bwe bari basigaye se mwabyo byari bimeze biteye aho ngaho mu gikari nyine imara zakomeje ziracuranga hari rwa mwiririmbo ngo ibintu bya buzima aragucuranga bihita bifatiraho nuko byafatiyeho bisiga umugani iyo mwumvishe rero aka gace kanya ariko kabereyemo ayo mateka yasize umugani ngo nta cyabuzi gucuranga mu byakira gute mu byumvaguye si amateka aho ku muziki yasigaye mu karere ka nyamateka ngayungukorero ni franco ni umwe mu bantu bari bitabiriye iki gitaramo tuganirije muri make uko byari bimeze ngira ngo nawe wakumva uko byari bimeze ni igitaramo cyari gikomeye ahari So rero dusoza iki kiganiro kigufi twajyanye kujya dusobanuriye gato ko byagenze icyo gitaramo ubuhe butumwa haba hanze b'uyu munsi kugira ngo nabo nibagira imana nibakora amateka nk'ayo zakoze bizagende neza abahanzi b'uyu munsi ngewe kenshi na kenshi nkunda no kubivuga ni byiza ko bajya bakora n'ubundi bazigaya banabikora ariko nshaka kuvuga ko bita kuri kuturu y'u rwanda kurusha kujya mu by'abazungu ariko mu ngabire zigenda zirutana hari abantu bagira ingabire zo guhetera abazungu cyangwa agakubita injyana y'abazungu ya mm. nabyo ni byiza mm. bibi mm. ariko icyo nshaka kuvuga iyo mm. ufite nk'umuco e, w'igihugu cyanyu akaba ari ujyana hanze mm. biba byiza kurusha n'abazungu mm. bahita bakunda ba uwo muzika kurusha ko wacuranga wa umuzika w'abazungu kandi noneho n'aba abana mu gihe bakunze umuzika w'u rwanda bazaye bagenda no mu giturage bababone n'abaturage barebe bamenye ababone tuvuge ngo uyu muhanzi ni reka tumubone tumurebe nabo nabo ubwabo mbiza amafaranga kubera ko mu gihe bazajya baza kureba icyo gitaramo abantu bazishora kandi banababone aya ngaya uko rero ni bimwe mu twaganiraga ngira ngo mumenye byinshi cyangwa se mwungutse byinshi ku byabaye icyo gihe nawe warabibaganije nk'umwari uhari ntabwo ari inkuru mpimba ahubwo ni inkuru mpamo